ikaze mu ikinamico murage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembera urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Nahabo mu mirambi ya Nyarugweya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico murage maze ubigireho byinshi byubaka. Ariko se kabanya. Uriya mwana wazanye ngo turerere kangabe. Ko nkomeza kukubaza ibyewe kandi manganya bitebye. Yego kumana. Ese uriya mwana gutwaye iki ko akomeje kumwibazaho cyane? Oya wikomeza kumbwira ngo ntacyo ntwaye kubera ko hano ni iwanjye kandi mfite uburenganzira bwo kumenya abo mbana na werega. Aha, ikibazo si ukubamenya. Ahubwo ikibazo ni ukuntu buri gihe mpora nkusobanurira ariko nkabona udashaka kubyumva. Kumbwira se ngo n'uwo muri Cyuza urumva bihagije koko kabanya? Nkeneye andi makuru kuri we. None se sinakubwiye ko ari mwene wacu mu muryango wo kwa mama? Cyuza se burya muhagira abavandimwe? Cyane. Barahari babimukira babanje gutura ruguru mu misozi ya Tarama. Hanyuma rero mu gihe bimurwaga kubera inkangu zaho, baza kugura imirima muri Cyuza ubu niho batuye. Ni ukuvuga rero ko hari ariko kari agakobwa katurutse? Yego, uriya mwana ni uwa Maruna. Kubera rero ko se yamubyaye hanze, yashaka kumuzana umugore we akabyanga, byatumye gakomeza kugira imibereho mibi. Horala. Nyina se wewe ubu ngubu akaba bahehe? Yewe nyina nawe yitabye Imana azize Covid, ari nabyo byatumye ubuzima bwa kariya kana buba bubi kurushaho. Oh, mbega ibibazo. Birumvikana ko katanabashije rero kujya ku ishuri. Kari kujyayo kajyanwe na ndetse kuva nyina yapfa katangiye kugenda karurungutana. Urumva ko bifite ishingiro kuba narakazanye. Ni uburyo bwo kugafasha ariko nanjye kakamfasha kurera umwana. None se ubwo we tuzajya tugahemba cyangwa ni ukugafasha nk'umwana wo mu rugo? Ya, ibyo ari byo byose twagafasha twagira. Gakeneye no kujya kabona udufaranga two kwikenura. Kagura amavuta, kotegisi n'utundi dukoresho. Cyane ko kageze mu myaka y'ubwangavu. Yewe. Kuhigimye urwe. It's okay. Nta kibazo rwose ubusobanuro wampaye nabwumvise. Gusa uwo nyokorome buriya nyine nzamubaza neza uriya yabesa mpamakuru. Yisumbuyeho da, nsobanukirwe kurushaho. None se ibyo azakubwira ntakubwiye n'ibihe bindi ukeneye. Rega nta wamenya. Ushobora no gusanga ari umwana wawe nkavaho mufata nk'umuvantara. Uti nijya mpande mbese. None wasanga warumvise ufite akantu k'ubushyuhe kera ugahura n'undi nawe ufite ubundi bushake mukagira da bikagira. Yego ye. Ariko ye. Buriya rero njyewe uko nteye nabyaranye n'umuntu twabana bitakunda ngatwara umwana wanjye aho kuba nkawe utazi naho nyina wa Kanyana aba. Humva mbese ibyo uzanye ibya nyina wa Kanyana se ubyinjije mu ngingo ziganirwaho hano gute? Oya reka njye nkubwira ni wowe ubitangije rwe. Oya nawe ntukavanga amasaka n'amasakaramentu. Ubu siyo ntabikora kuriya umugabo wari kumukura he? Nyine kuba ntarabanye nawe nizo nyungu zawe. Mbabarira rwe, ihangane turekere aho ibyo kuzura kahise ubundi twiganire ku mibereho y'umwana wacu kangabe. Uzi ko yari umunsi wa kabiri nta kintu akoza mu kanwa. Afite iki kibazo se kandi? Sinari narakubwiye ngo uzamushakire twa tunini Davia yigeze kukubwira ra? Iri gusibye no kuba atagishaka kurya. Muri ino minsi mbona rwaragurika cyane sinzi ikibazo cye pe. Gusa njya numva da ngo abana bageze muri icyo kigero niko bakunze kumera. Bakunda kurwaragurika. Ariko ntabwo dukwiriye kubifata nk'ibisanzwe. Ahubwo ndimo nibaza niba nta sano bifitanye no kuba twarahagaritse inkingo atazirangije. Humva kandi iby'abagore b'ubu. Ubu inkingo zibaye impamvu. Cyane Davia. Sinigeze kukubaza nti sogokuru se w'abagwe na rugwe mukuru barakingiwe. Niko wabaye umugore w'umutima ukongera ugatinya abaturanyi ugakeka udushyari hanyuma ukambwira niba wizeye neza niba uyu mwana ataba yarahumanyijwe cyangwa se akaba yararuzwe n'ingeruzazi zidakunda rugwe. Ntubizi ko hano Nyarwe hari abantu batankunda ubundi urinda uti uyu mwana ngo batazamuroga? Niko urinda uti iki kibondo? Ariko urakora pe mbega umugore. Nyiranzi uri umukozi pe. Yewe nubwo kukoza pe, ubuse ni iki kirenze koko dansiye? Ariko koko, ahubwo se ni iki kitarenze hano muri iri duka ryawe? Mbega ukuntu uri fureka. Ariko nawe uzi gukabya rwose dansiye? Wagutuma iduka muri Murera rimeze neza wazana ibijyanye. Aha, naryo narizana. Ariko ubundi nyine si icyo nashakaga kuvuga. Ubwo se washaka kuvuga iki? Nyine narebye ukuntu ryuzuyemo ibicuruzwa bitandukanye. Nibaza igihe ubirangurira ndetse ukanabicuruza. Kuko mba nzi ko wagiye nyine mu bukangurambaga bw'abajyanama w'ubuzima. Nkumva biranshanze.
Erega buri ikintu cy'ambere gikomeye ni ukumenya uburyo ushyira gahunda zawe ku murongo. Ngire ibyo ngibyo narabishoboye nzi gupanga gahunda zanjye kandi bikagenda neza. Cyakora nyiranzi umva nkubwire hari byinshi maze kubona pe ngomba kukwigira. Ukuri umubyeyi ugira umuhate kandi ugira kwihangana. Murakoze cyane. Mbese ufite uburyo witereye bwihariye. Murakoze kumbona mu bwo bushobozi ni ukuri. Ni ukuri urarenze. None se mpakiriza iki kuri iri zuba. Yewe. Ese ntacyo nshaka ndumva meze neza ni ukuri ahubwo nyine nagira ngo nkubaze bite bya Fatuma ko mbona ndaheruka kuza gufungura kiriya kibanza cye. Yewe ibyo mbaza nanjye ejo nahuze mbyibaza rwose mbitekereza ubu Fatuma ni iki cyamubayeho gusa nyine nibaza ntigisubizo kirava he Fatuma agaruke mu kazi. Nyiranzi nkawe umwegereye hano ku isoko uba ugomba kumuba hafi kuko we rwose mbona kwimenya bisigaye bimugora. Ni ukuri gusarega buriya nanjye ntako mba ntagize bya Fatuma byo ntabwo natera iryinyo kurindi. Ariko se hari amakuru afatika waba ufite ku buzima bwe nibura dasi ukurikije amakuru mfite ntabwo byamuhira ko yabasha kuza gucuruza kuko ngo amaze iminsi ibera muri Vitaro Bari ngo yirwe asangira na kivumbi binaniranye muri Murina na Marigo ndetse na urumva rwego uramu byagezeho ariko ubu kuko yahindutse ubusinzi burundu koko burundu hana we. Ese ubu ni iki Fatuma panga na biriya birara bya kofi na kivumbi koko? Aha ngo hari gahunda y'ubucuruzi bamaze iminsi bakora bityo rero niyo mpamvu basigaye bahorana kenshi. None se twebwe ntabwo dufite dukorana koko nyiranzi si uko se ubucuruzi bwa buri munsi ariko ntabwo duhora muri kuri rukuru za buri munsi. Reka mubwize ukuri dasi umubyeyi mukuru kandi uzi ubwenge maze iminsi nitegereza Fatuma ni izina ry'Imana baramuroze bamuroze gukunda akabari kuko iyo ahageze ubona nezerewe bya bindi nigeze mbona Fatuma anezerewe mu buzima bwe. Niko se nyiranzi ubwo rero abe ntaraho ngaho bigeze ubu ikibazo si Fatuma ahubwo pe ahubwo abana bakomeje kubaho nabi cyane cyane wa mwana Shema ukomeje guhabwa imiti ya gakondo kandi avurwa ibyo atarwaye si ikibazo. Reka mubwire dansi uriya mwana buriya umurebye agahinda karanyica. Noneho rero hari ikindi kintu kimbabaza gikomeye Marugo uzi ko yamujyanye iwe mu rugo nta handi Fatuma adashobora no kumenya amakuru ye uba bakunda rwo kwa Marigo. Niko nyiranzi ubu twakwemeza ko Marigo koko yatunaniye burundu bari ko tubifata dasi njye ntabwo ntagize rwose ngo ndebe ko hari icyo nakora biza kurangira Fatuma nyisabe kutamwivangira mu buzima ngaho nyumvira koko iki kindi koko ubwo se yakubuzaga kwivanga mu buzima atagira agendeye ku kikoko naba nkubeshya umubyeyi we harya dansi Marigo si mubyara wawe rwose ni mubyara wanjye. None se wazamwisurishije ubundi ukahava umenya amakuru ya Sheba ukamenya uko abayeho nyine tukaramubwira twamukura ari ahantu. Reka nkubwire nyiranzi icyo rwose ndakikwemereye pe nta gushidikanya gusa twese tugomba gukomeza gufatanya dushaka amakuru. Yewe umva njyewe ndahari kandi nzakomeza rwose kuhaba ntago natekana hari umuryango ubayeho nabi kuko biri mu nshingano zanjye. Ese ubundi buriya yatekana te kandi ataba mu rugo cyangwa ngo akora agira icyo yinjiza koko? Aha wavuze se kuvuga ngo yananiye kwishyura amafaranga yo mu itsinda bamugurije. Kuki? Igihe yavugaga ko agiye kwishyura Marigo igihe yamufurije umwana. None se za bizinesi wambwiye akorana na kofi na kivumbi ntacyo zinjiza ku buryo abona nayo kwishyura Marigo? Reka mubwire danse umenya ari hafi ya ntacyo. Ahubwo wowe mu maguru mashya tugombe dufashe Fatuma. Kugeza ubu rero ntacyo nakubwira gusa ngiye kuganira n'umugabo wanjye Gasake maze turebe icyo twakora ariko rwose ubuzima bwa Fatuma n'abana be buhinduke. Danse sindi kubibona neza pe ndabishakisha nkabibura nkabura ahantu bizaca. Mese nyiranzi ko mbona usa n'utizeye kujya n'umuryango wanjye hari icyo tugiye gukora? Oya dansi ntabwo ari uko bimeze ahubwo njye ku giti cyanjye ndi kwibaza igihe cyose Fatuma yakomeza kwanga koko byazarangira bite. Ariko se Davi ndakumva ko kabanya nari mu nshuti wawe magara kuki utamugiriye inama ngo azaza n'umukozi ufite imyaka y'ubukure koko? Nkabiriya nibyo ariko ubuyobozi ko polisi ishobora kuza ikabatwara ibaziza gukoresha abana imirimo ivunanye kandi babatesheje ishuri. Umwana uvuga ni inde yabe ko nabonye gakuze kariya gakobwa kagakozi ko kwa rwese buriya karakuze. Aha akagashya bazanye yoho ubu mwana ukareke reka da
Ntumbwire ko kakuriye mu nda. Mu nda gusa se? Gira uti kakuriye mu ruhu, ni nk'akanyoni kagafundi. Ku buryo se imyaka 18 kayojoje buriya. Sha niko kabanyana yambwiye ngo gafite indangamuntu. Nari nageze impungenge ya besi ko abantu basobanutse nka bariya bakora ikosa rimeze kuriya babizi ko bifite ingaruka zikomeye cyane. Gusa kugira indangamuntu ntibihagije ngo ufite imyaka y'ubukuri ku buryo wakora akazi. Ahubwo se umunsi rugo yamenye ko ntacyo kari akana gapfana na kabanyana ntibazesurana. Gute se? Nyine urumva. Rugwe yanze ko bashaka umukozi wo kurera umwana. Nuko kabanyana yigira inama yo kumuzana, ariko akabeshya umugabo we ko ari mwene wabazanye mu rwego rwo kumufasha. Ariko murumva ibintu mwamukora kweri? None se niba undi yari yaranze kumuzanira umukozi yari kubigenza ate koko? Ni ukwirwanaho nyine. Ariko rero njye n'ubu sindumva abagore n'imibare yanyu uko iteye. None se bya nasone kuki atamubwiza ukuri? Yakwemera kemera, yakwanga kanga. Reka rero nzabibwire rugo hashye. Reka makombo uzare sigaho ukagira imana utazakoma rutendere. Reka nkubwire n'uriya mugabo nawe si shyashya, kandi no kuzana uriya mukozi nabyo nabonye ntacyo bizakemura kuko yaje atinze. Ese ubundi sinumvise ngo kabanyana nawe yaretse akazi? Si nk'ibyo byose se? Ibaze kumukura ku kazi ngo yicare mu rugo arera abana. Erega buriya ni ukutabibona neza Davia wanjye. Kariya kantu ko kuvuga kuriya mwana kabanyana yamubyaranye na deregiteri w'ikigo yigishaho, buriya nako karimo niko katumye bamuvana ku kazi. Nanjye nibyo nkeka kuko siniyumvisha ukuntu yamuvana ku kazi, kandi hari hashize iminsi mike babongeje umushahara. Hajemo na bya bindi byo kwiyemera ngo bafite ngo amafaranga bahagije. Iyo mibare se yaba ari iyihe? Ninde ugira amafaranga amuhagije ko nta wanga ijana murinde? Ubundi se buriya rugwe aribeshya kumva ko umugore udakora azamushobora? Nabonye rero natitonda azanasubira ku isuka. Ubucuruzi bwe nabonye buri kugenza ikigongo pe, kandi erega impamvu ni nyinshi. Siyo mpamvu se nanjye burya ndi inyaryenge? Niyo mpamvu nanjye natangiye kwegereza Kofi kugira ngo noneho igihe uruganda rwa rugwe ruzaba rwahombye njyewe n'umuntu nzabe mfite uko nkorana nande na Kofi. Oya yabe oya, uretse kwigaragaza adahita gufatira icyemezo nanjye akazanyirukanira, kandi urabizi yaradufatiye runini. Davi umva, none ishyano ryacitse umurizo neza. Uye uzi ibyo narayimbonye muri telefoni ya Fani we? Ariko sha uzi ko neza uriho ukagira ngo urarota? Iki wowe se telefone ya Fani wayirebye mu gihe? Ariko kutagira telefone isobanutse we? Umva, iyi foto nari guhita nyiyoherereza nkayibereka. Kuki? Ariko se iyo ni ifoto bwoko ki kutatubwira? Nyine urumva sibyo? Rugo yifotoranyije na Fani yambaye akajipo kagera mu ryinyo neza. Kuki? Kandi bari bari mu kabari basohokanye. Mbese ugahunga nta kintu wumvamo kwe? Nta kintu wumvamo? Ubundi se ubwo ibyo ngibyo byo birakurebaho iki? Nanga ko abantu mwivanga mu buzima bwite bw'abandi. Ariko sha ubundi kwambara akajipo gatoya byo urumva ari ikintu gishya wazu uhindiye? Oya oya yabe, iki kibazo ntabwo ari ijipo ngufiya. Ahubwo ikibazo ni uko naritegereje neza umuntu yambaye ijipo ya mushiki wawe. Oya irasitera ko mushiki wanjye Davi bite wowe ko numva utangiye gutekereza bende bite byawe? Oya nimuve rwose mu bintu biri aho ngaho mbafashe bahanire inkozi z'ibizanyarweye. Niko Fani uwamukuruza ihembe sibyo? Akaza yububa nyakububa akazabisobanura twese mu ruhame twateranye ku mwizi mucishetse. Mbikore cyangwa mbireke? Naha dusubikiye ikinamico Umurage y'uyu munsi ni kuri RC Huye kuwa kane saa 12 n'igice z'umugoroba. Ikinamico Umurage muyigezwaho n'umuryango Umurage Communication for Development ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije muri RBC.